Iyi bayita intarutwa, zatureze zigatuma tutarwara ubwoba. Dore Rutarindwa, bayita Rutarindwa n'umwanzi, bayita inkeramihigo. Ubu turahaze kabisa, ruzuye, murabibona kabisa, ewa rujuje kabisa. Mwatubonye tunywa amata, mwatubonye dukama, mwatubonye tubereka inka n'amazina yazo. Igisigaye namwe ni ukuzaza namwe mukagira gute, mukahareba Masisi yacu, mukayireba neza neza kabisa kabisa kabisa. Uyu munsi turi ku isabato, turi mu masaha ya saa 4:15, tuba tukiri gukama. Imana yaturinze ubworo, nubwo abanzi baba batabishaka, ariko Imana niyo nkuru kandi irahari. Manzi bereka iyo nka bambwira ngo iryo bara ni irihe, iyo ngiyo muri comment batwereke, batubwire niyo nkiri haruguru yawe y'amahembe, ibereke, izuminge neza. Wayifashe geyini ngako n'akanyana kayo kazuminge, dore ukuntu bisa sha, gasa na mama wako neza neza. Humura humura, ya iyi tuzayikwa ntuza wa mukobwa udukunda cyane, iyi tuzayikwa niyo nyana iyi nayo batubwira amazina yayo, bambe ibara ryayo hose. Ayo mabara kandi tubabajije muzihangane mudusubize muri comment. Berekere n'ino shasha iyi, batubwire inka zimeze gutya, twanabibabajije kare. Ino nka ifite umutwe umeze gutya bayita gute? Muratubwira ibara ryayo, ariko mutubwire inka ifite umutwe umeze gutya bayita gute? Ino shashi iyi ngiyi iri kurisha, uwo mutwe uwukurure neza bawubone, asigaye batubwire ngo iyo nka bayita gute. Hari ibihembo ku bantu bazagira gute, bazabitubwira. Aha rwose ubuntu uburyo Masisi ari nziza, ariko reba hakurya iyo ngiyo ku rugi, imisozi myiza. Reba akabati hakurya, niyo kabati hakurya muri Israel, ngo kabati kwa Rwema barakomeye. Ngahariya umusozi wo hakurya urenga ni hariya kabisa. Hanyuma ku rugi sinzi niba ariya nzu wayikurura bakayibona, tugende tubereka iriya nzu wayibona. Ntabwo iri kugaragara neza, ariko barapfa kubona mu gato. Reba abantu bita kuri residence rero kwa Kabila, naho ntabwo wahakura ngo bahabone, barimo kugaragara hariya. Aha twababwiye ko hano ni mu Bakatsa, hano hakurya, hano heza ibirayi, muze tubahe n'ibirayi bireze. Hano niko ni mu Bakatsa, hakurya bahita kwa Munyaruguru mu Bajomba. Muri kuhabona ruriya rusisiro rwose, ukagenda bahita Imagera, ugerera hakurya iriya kiriya kirunga ntuza Nyamuragira, hakurya nuko kitari cyashya, ntabwo cyapfa, sinzi ko ari bugifate ngo mukibone, ariko ni hakurya, ni hafi aho ngaho, ahantu bita ku Kavuni, munsi y'aya mazu. Ubundi ahandi mushakingi yo hakurya, ariko ntabwo mwahabona, iyo ni kure cyane, iri hakurya ariko ni muri kino cyerekezo. Noneho ndagira ngo mbereke ngaya amashuri yo ku Nturo, ngaya muri kuyabona, uri kuyakurura neza. Iyi ni primaire yo ku Nturo hano hasi. Ubu ni urusengero rw'abadive, ndagira ngo muri kuhabona, bari mu mitwe, niba bagiye muri pause sinzi, ariko bari hanze, niba bari mu mitwe cyangwa niba bagiye mu gapoze sinzi. Ngabo hari n'urusengero rw'abadive, ni hano hepfo ku Nturo, amashuri yaho murayabona, abana bariga, urusengero ngo rw'abantu barasenga, ngaya amazu abaturanyi, ntacyo tubuze, abasenga muzasenga, abiga muziga, nta kibuze kabisa. Banywe n'amata reka. Noneho Amatara arahari menshi. Amatara ahari, amatara ni ibisanzwe, nabo barabizi. Amata ni ibisanzwe, amatara ahari kabisa. Mudusure biroroshye, twandikire tukubwire uko uzabigenza kugira ngo utugereho i Masisi. Ushaka kuhagera niyandike. Turabwira na Karegeya ariko ko twamusuye mu Bigogwe, we yadusuye i Masisi, sibyo Manzi? Cyaza. Twaramusuye mu Bigogwe, naho azadusura i Masisi. We tukaba Muhire wagarutse, ngwino urebe iwacu, ngwino ugere iwanyu. Yari ni hafi aha ngaha nuko ntavuze. Muhire wowe kabisa iwanyu ni hafi aha, nubwo ntavuze izina, akora mpa uburenganzira nzahavuga. Nzavuga iwanyu, naho nzaherekana. Muhire. Dushimira n'abakomeje kutwereka urukundo pe. Urukundo murarutwereka tukarubona, haba kudusura kuri channel, abadutera inkunga, mwese kabisa. Dushimira nande uwo bita Afande Makenge watumye twongera kugaruka hano, turamushimira kabisa. Imana izajya imuha umugisha. Nabemeye kuza kugaruka iwabo, bamaze gushirika ubwoba bakamufasha, ubu tukaba duhari turyama, turabashimira. Imana ijye ikomeza ibampere umugisha. Kandi sijye jyenyine n'abasore umugisha ni abantu bose. Manzi ndabeshya? Abantu bose. Namwe aho bita mu Bakatsi, aho abantu batwikiwe ngaha dore batangiye kubaka. Ko urabona ko nange ibi bibanza batari bubaka byo murabibona. Urabona ko hamwe habaye amashyamba kuko habaye ishyamba kutahagera. Muze mugaruke, muri umutekano urahari, umutekano urahari iwacu, ni muze kabisa. Noneho hari ahandi hantu tugiye kubereka, tugiye guhagarara ahantu tubereke neza neza Nturo ya nyayo aho batwitse amazu uko yari ameze. Murajya mubona ibibanza, of course amazu ntabwo mwayabona kuko baratwitse, ariko tugiye kuyibereka yose, tugiye kuyishushanya, tugiye kuyibereka kuri video muyibone mu kanya, muraje muyibone.